reka mbabwize ukuri, hari igihe umuntu ageramo akavuga ngo sinejejwe nabyo. Wanezezwa n'iki umaze gutangira kugenda wunamye kandi barakubwiraga ngo usimbuke wemye byarakunaniye? Wanezezwa n'iki urimo kubaza mugenzi wawe ngo harya bavuze ngo iki kuko amatwi yarangije gupfa? Wanezezwa n'iki utakibasha kurya ibiryo byose baratangiye kukubwira ngo va ku munyu n'isukari? Wanezezwa n'iki uracyafite imbaraga zo gukorera Imana? Uracyafite imbaraga zo kuvuga Imana? Uracyafite imbaraga zo kuvugira Imana? Ariko ikibazo muri uyu munsi abantu benshi cyane akanwa kabo bakavugisha ibidafite umumaro. Ntabwo muri kumenya igihe murimo, ntabwo muri kumenya igihe murimo ngo mwitware ntacyo. Reka nkubwire, ni gute waba umaze kugura imodoka ugatangira gutega igare, ukajya ujya ku igare? Abantu benshi cyane bahawe umugisha ariko ntibabizi. Basore, rubyiruko, mufite umugisha kuko muri kumwe n'Uwiteka, kuko muri mu nzu y'Imana, kuko muri gukorera Imana. Hari abantu benshi cyane babuze aho bakorera Imana, ariko bakuze gukorera Imana uko bikwiriye. Muraza kubera impamvu bwite. Uraza kuko uje kureba runaka, uje kumureba hiki, usanga no kumureba no kumujonjora ngo reka ndebe uyu munsi uko ari bubigenze. Akazi karahagaze, uzanywe n'ibindi bintu byo gukritika. Wa musore we, ishimira ubusore bwawe iminsi mibi itaraza. Kwishimira ubusore bwawe ntabwo ari ukuremereza umutwe ngo unyuze mu byo ushaka. Kwishimira ubusore bwawe ntabwo ari ugukora ibyo ushaka. Kwishimira ubusore bwawe ntabwo ari ukwereka ababyeyi bawe yuko ubarenzeho. Haleluya, haleluya. Kwishimira ubusore bwawe ntabwo ari ukumva ko ufite imbaraga zakwiruka ngo utangire kwiruka usiga abandi. Oya, kwishimira ubusore bwawe ni ukubaha Uwiteka. Hari abantu bikize ba Petero muri iki gihe. Amina. Hari abantu bikize ba Petero. Mwe nguriga se bizakumarira iki? Iwanyu hari icyo mwagezeho? Bangahe bize? Jya umubwira uti mva inyuma Satani. Haleluya, haleluya. Umuntu nujya wajya gucuruza agatangira kukubwira ngo ntabwo uzabishobora, ngo njyewe ngo narahombye, niwe nyine jya umureka hombe. Ajya umubwira uti mva inyuma Satani, njye nzacuruza kandi bizakora. Ngo iwanyu ngo ni bande bashatse, ngo ese ni bangahe bakoze ubukwe? Jya ubabwira uti abo ni bo, ubu njye ni njyewe Kristo uri muri njyewe. Wagikoresha ute waraje mu nzu y'Imana kubera ko hari inyungu ushakamo? Wereka njye gusengera hariya wenda bazamakazi. Barakubeshye. Uzaza usenga inkweto ishire nta kuzabona kuko utari gukoresha igihe cyawe neza. Ni ikibazo gikomeye cyane kubona umusore w'ubu ngubu cyangwa se umukobwa w'ubu ngubu kwihangana byaramunaniye, kwihangana gatoya byaramunaniye. We arimo aragenda akoresha imbaraga ze uko yishakiye. Abakristo cyangwa se abasore n'inkumi by'iki gihe, abari kubarizwa mu cyiciro cy'urubyiruko muri iki gihe, amaso yabo araremereye. Reka mbabwize ukuri, kwishimira ubusore bwawe ntabwo ari ukujya kurara muri Cadillac, ni uko itakibaho. Ntabwo ari ukujya kurara mu tubyiniro, erega n'abararamo bibarimo n'ibibareba. Ariko wowe wahawe umurimo wo gukorera Imana, yikorere. Abantu benshi cyane bananiwe gukoresha igihe cyabo kubera ibihe barimo, amaso yabo araremereye, imitwe irarushye, imitwe yaraducanze. Abantu benshi bafite ibintu byinshi cyane. Umuntu umwe yageze kuvuga aravuga ngo niba ushaka kureba ubuzima uzajya hariya Nyabugogo urebe abantu ukuntu baba banyuranamo. Ujya kubona ukabona umuntu anyuzeho. Iyo nshaka kuruhuka umutwe njya Nyabugogo.
Nyabugogo hakuruhura umutwe, kuko ushobora kubona umuntu agenda ukavuga utari kuriya buriya ntiyasamye. Reka mbabwize ukuri, abantu bararushye, abantu bananiwe kwihanganaho gatoya, abantu bananiwe kuruhura imitwe yabo. Mana ndagushimye kuri Mana nziza, nkomeje kukubaha kuko niwe ukwiye kubahwa. Niwe wenyine waremye ijuru n'isi, nta n'umwe wakubanjirije, nta n'uzaguheruka. Nyemerera uyu mwanya ugaragare nk'Imana. Ni ukuri Uwiteka, ijambo ryawe ari ryo ryonyine ritambuka hano hantu. Imitima igiye kuryumva, nyemerera ihazwe nawe. Ndasenze kugira ngo ijambo ryawe ryongerere ireme, rizure kandi ryongerere ibyutsa abaguye. Mu izina rya Yesu Kristo mbyambajemo, amen. Haleluya. Nizere ko mwese munyumva neza. Nkuko twabivuze kuva kare, amazina ni Jean Damascene Afite Gentil. Haleluya. Haleluya. Tugiye kuganira ijambo ry'Imana rikomeye nkuko nabivuze, ariko ryoroshye kumva. Ntabwo umuntu ashobora kubona icyo aheraho, ariko igishoboka cyane nuko Uwiteka ari bwishakira igitambo. Haleluya. Igihe kimwe ubwo Aburahamu yazamukaga umusozi uwuhe? Nagira ngo Moriya basubize. Igihe kimwe ubwo Aburahamu yazamukaga umusozi Moriya ari kumwe n'umwana we Isaka, ngo yari ari kumwe n'abagaragu, ngo ageze ahantu ngo aravuga ngo nimwe mugumye hano. Arangije akomezanya n'umwana amwikoreza inkwi, ngo umwana ahindukirira se ngo aramubwira ngo ariko papa. Haleluya. Ngo ko mbona inkwi zihari natwe tukaba duhari, igitambo kiri he? Aburahamu wari ufite umutima ukomeye cyane tutabonera undi muntu muri iki gihe, ngo asubiza umwana we Isaka aramubwira ngo Uwiteka ari bwishakira igitambo. Haleluya. Haleluya. Uyu munsi rero Uwiteka yishakire igitambo. Mfite intego ikomeye cyane ivuga, iboneka mu Mubwiriza igice cya 12 umurongo waho wa mbere, ariko ndibugerageze kwinjira no mu yindi mirongo kugira ngo tubashe kumva neza kino gice. Umubwiriza igice cya 12 umurongo waho wa mbere haravuga ngo ujye wibuka umuremyi wawe mu minsi mibi itarajya. Itarajyanye rikunyica. Haravuga ngo ujye wibuka umuremyi wawe mu minsi y'ubusore bwawe, iminsi mibi itaragera n'imyaka mibi itaragera, ubwo uzavuga ngo sinejejwe nabyo. Haleluya. Haleluya. Nashaka yuko dukorana uyu munsi, tugakorana cyane. Uyu murongo ni umurongo ukomeye cyane. Reka twifashishe igice, mwibuke yuko turi mu gihe gikomeye cyane, abakristo turimo twitegereza cyangwa se twitegura urupfu rwa Kristo ndetse no kuzuka. Reka dusome muri Mariko igice cyaho cya 14, turahera ku murongo wa 32. Mariko igice cyaho cya 14 umurongo wa 32, umutwe w'amagambo uravuga ngo Yesu asengana umubabaro ari Getsemani.
bageze ahitwa Getsemani, maze abwira abigishwa bati niwe mwicaye hano mbanze nsenge. Ajyana Petero na Yakobo na Yohana, atangira kumirwa no guhagarika umutima cyane. Arababwira ati umutima wanjye ufite agahinda kenshi kenda kunyica, mugume hano mube maso. Yigira imbere ho gato, yubama hasi arasenga ngo niba bishoboka icyo gihe kimurenge. Ati aba data, byose biragushobokera, undenze iki gikombe, ariko byo kuboko ngewe nshaka, ahubwo bibe uko wowe ushaka. Araza asanga basinziriye, abaza Petero ati Simoni, urasinziriye? Harya ntubashije kuba maso n'isaha imwe? Mube maso musenge mutajya mu moshya. Umutima ni ukunze, ariko umubiri ufite intege nke. Yongera kugenda arasenga, avuga amagambo amwe n'aya mbere. Yongeye kugaruka asanga basinziriye, kuko amaso yabo yararemereye cyane, ntibamenye icyo bamusubiza. Agaruka ubwa gatatu arababwira ati noneho nimusinzire muruhuke, birarangiye, igihe kirasohoye, dore umwana w'umuntu agambaniwe mu maboko y'abanyabyaha. Nimubyuke tugende, dore ungenzi ari hafi. Haleluya, haleluya. Nashatse ko tuganira ku magambo ngiye guhuza n'igihe turimo cy'uyu munsi. Petero na Yohana na Yakobo bari kumwe na Kristo, barimo bagenda. Yesu arababwira ati nimugume aha ngaha gatoya mbanze njye gusenga. Ngo basiga akanya gato cyane. Ntabwo Bibiliya ivuga akanya kanini, oya, ivuga umwanya muto cyane. Ngo maze kubasiga, ngo arababwira ngo nimugume aha ngaha gatoya njye gusenga. Hari igihe kigera umuntu agashaka gusenga wenyine kugira ngo abashe gukurura ikirere. Hari igihe kigera umuntu agashaka kugira ngo yegere Imana mu buryo butuje. Ngo nuko ngo yegera imbere agiye gusenga, ngo aravuga ngo data, ngo niba bishoboka iki gikombe kindenga, ngo ariko byose bibe uko ushaka. Haleluya. Ngo agarutse ngo asanga basinziriye. Ngo arababwira ngo nta nubwo mushoboye kwihanganaho gatoya, nta nubwo mushoboye kwihanganaho gatoya. Nuko ngo asubiye inyuma, ngo asubire gusenga. Agarutse nanone asanga basinziriye. Bakristo bene data, mu ntego ivuga ngo wa musore we, ishimira ubusore bwawe, iminsi mibi itaraza ubwo uzaba uvuga ngo sinejejwe nabyo. Petero na Yakobo na Yohana bananiwe gutegereza akanya gato cyane, kuko amaso yabo yararemereye. Abakristo cyangwa se abasore n'inkumi by'iki gihe, abari kubarizwa mu cyiciro cy'urubyiruko muri iki gihe, amaso yabo araremereye. Munyumve neza, amaso yacu araremereye, nta nubwo dushoboye kwihanganaho gatoya, ntabwo dushoboye kurindiraho gatoya. Ni ikibazo gikomeye cyane kubona umusore w'ubu ngubu cyangwa se umukobwa w'ubu ngubu kwihangana byaramunaniye, kwihangana gatoya byaramunaniye. We arimo aragenda akoresha imbaraga ze uko yishakiye. Haleluya. Ushobora kwibaza ngo wakoresha igihe cyawe gute? Ni gute wakoresha igihe cyawe? Abantu benshi cyane bananiwe gukoresha igihe cyabo kubera ibihe barimo, amaso yabo araremereye, imitwe irarushye,
imitwe yaraducanze. Abantu benshi bafite ibintu byinshi cyane. Umuntu umwe yageze kuvuga ngo niba ushaka kureba ubuzima uzajya hariya Nyabugogo urebe abantu ukuntu baba banyuranamo. Ujya kubona ukabona umuntu anyuzeho ngiyo nshaka kuruhuka umutwe njya Nyabugogo. Nyabugogo hakuruhura umutwe kuko ushobora kubona umuntu agenda ukavuga utari kuriya buriya ntiyasana. Reka mbabwize ukuri, abantu bararushye, abantu bananiwe kwihanganaho gatoya, abantu bananiwe kuruhura imitwe yabo. Mu cyigisho cyacu cy'uyu munsi kivuga ngo wa musore we ishimira ubusore bwawe iminsi mibi itaraza. Kwishimira ubusore bwawe ntabwo ari ukuremereza umutwe ngo unyuze mu byo ushaka. Kwishimira ubusore bwawe ntabwo ari ugukora ibyo ushaka. Kwishimira ubusore bwawe ntabwo ari ukwereka ababyeyi bawe yuko ubarenzeho. Haleluya, haleluya. Kwishimira ubusore bwawe ntabwo ari ukumva ko ufite imbaraga zakwiruka ngo utangire kwiruka usiga abandi. Oya, kwishimira ubusore bwawe ni ukubaha Uwiteka. Amina. Nshimishijwe n'iki gice, ndagikunda cyane. Ishimira ubusore bwawe ugifite imbaraga zo kubyina hano. Hari benshi badafite amaguru bumva iyo bayagira uyu munsi baba bari kubyinira Imana. Biratangaje kubona bavuga ngo tubyine wowe ukagumya ukicara kandi ufite amaguru abiri. Biratangaje kubona bavuga ngo haguruka dusenge ukagumya ukicara kandi uracyafite imbaraga. Iki gitabo cy'umubwiriza umuhanga wacyanditse, umwanditsi wacyo Salomo yari umuhanga cyane. Haragera akavuga ngo ishimira ubusore bwawe iminsi mibi itaraza, ubwo uzavuga ngo sinejejwe nawe, ngubwo amaso yawe azaba yarahumye. Ntabwo babivuga ngo amaso yawe azaba yarahumye. Muzasoma iki gice neza muzacyumva. Ubwo abarinzi b'umutekano mwumva, reka mbabwize ukuri, hari igihe umuntu ageramo akavuga ngo sinejejwe nabyo. Wanezezwa n'iki? Umaze gutangira kugenda wunamye kandi barakubwira ngo usimbuke wemye byarakunaniye. Wanezezwa n'iki? Urimo kubaza mugenzi wawe ngo harya bavuze ngo iki kuko amatwi yarangije gupfa. Wanezezwa n'iki? Utakibasha kurya ibiryo byose baratangiye kukubwira ngo va ku munyu n'isukari. Wanezezwa n'iki? Uracyafite imbaraga zo gukorera Imana, uracyafite imbaraga zo kuvuga Imana, uracyafite imbaraga zo kuvugira Imana. Ariko ikibabaje muri uyu munsi, abantu benshi cyane akanwa kabo bakavugisha ibidafite umumaro. Reka mbisubiremo, mu cyigisho natanze mu minsi yashize, abantu bari gukoresha ibihe byabo nabi. Ntabwo muri kumenya igihe murimo, ntabwo muri kumenya igihe murimo ngo mwitware ntacyo. Reka nkubwire, ni gute waba umaze kugura imodoka ugatangira gutega igare, ukajya ujya ku igare? Abantu benshi cyane bahawe umugisha ariko ntibabizi. Basore, rubyiruko, mufite umugisha kuko muri kumwe n'Uwiteka, kuko muri mu nzu y'Imana, kuko muri gukorera Imana. Hari abantu benshi cyane babuze aho bakorera Imana, ariko bakunze gukorera Imana uko bikwiriye. Muraza kubera impamvu bwite. Uraza kuko uje kureba runaka, uje kumureba hiki, usanga no kumureba no kumujonjora ngo reka ndebe uyu munsi uko ari bubigenze. Akazi karahagaze. Uzanywe n'ibindi bintu byo gukritika, uzanywe n'ibindi byo kuvuga, uzanywe n'ibindi byo gukora. Ishimira ubusore bwawe iminsi mibi itaraza, ubwo uzavuga ngo sinejejwe nabyo. Uzanezezwa n'iki niba uri muri iki gihe utari kugikoresha neza?
wagikoresha ute? Wagikoresha ute hari umusore waje muri korari kubera wowe? Wagikoresha ute hari umukobwa waje muri korari kubera wowe? Wagikoresha ute baraje mu nzu y'Imana kubera ko hari inyungu ushakamo? Bareka njye gusengera hariya wenda bazamakazi barakubeshye. Uzaza usenge inkweto ishire ntako uzabona, kuko utari gukoresha igihe cyawe neza. Haleluya, haleluya, haleluya. Shimye Imana yanjye kubera yuko iyi ntego ndayikunda. Yabivuze, umubyeyi wanjye yabivuze ati nakoreye Imana nkingana namwe nkiri umusore. Reka mbabwize ukuri, niyo mpamvu nanjye nzigira ku birenge by'abambanjirije nkajya mvuga ngo Uwiteka uhimbazwe kuko waduhaye ababyeyi badukunda. Haririmba ya ndirimbo ngo turashima Imana yuko twavukiye ngo ku ngoma y'Umwami Yesu Kristo, niyo tuvukira ku ngoma ya Satani ngo none baba dutapfunira itabi ngo amajosi n'amaboko byuzuye imigi. Haleluya, turashima Imana yuko yaduhaye ababyeyi badukunda baturera n'ineza. Tubwira abantu ati aho ndetswe neza kuko banyemerera kujya mu nzu y'Imana. Haleluya. Hari abantu benshi cyane babujijwe kujya mu nzu y'Imana kubera iki? Igihe cyanyu ntabwo muri kugikoresha neza. Urakoresha igihe cyawe neza gute? Uraza mu nzu y'Imana uje gukoresha igihe cyawe, ukaza ukajya kuri telefone kugeza dutangiye kugeza turangije. Ese igihe cyawe uri kugikoresha neza? Rubyiruko, babyeyi muri hano, igihe cyanyu muri kugikoresha gute? Aho ni muri kugikoresha mu bidafite akamaro. Imana yaguhaye akanwa ko kuvuga ijambo ry'Imana, iri kuvuga amagambo adafite umumaro. Imana yaguhaye amaboko yo gukora, wirirwa ujya kwiba. Imana yaguhaye amaboko yo gukoresha, ahubwo yakoresha ibifite akamaro n'ibidafite akamaro gusa. Wavuze ngo abantu baba ngo shushushushushushu. Kubera iki? Umuntu araza muri korari abisubiramo aho kugira ngo aruhuke agataha ananiwe. Araza mu nzu y'Imana akananirwa kubera ko abantu tuzi ubwenge. Abantu turimo turakora tuzi yuko dukorera Imana naho byararangiye. Barakugira ingenzi ya mugenzi wawe ngo cunga hari waba igihe cyacu. Hano hari ibintu nateguye byinshi cyane. Igihe cyacu turimo turagita, ntabwo turi gukoresha igihe neza. Gukoresha igihe neza no kumenya gahunda y'ibyo uri gukora ko ari byo urimo neza, ugasaba Umwuka Wera akaba muri wowe. Haleluya, haleluya. Reka mbabwize ukuri, kwishimira ubusore bwawe ntabwo ari ukujya kurara muri Cadillac, ni uko itakibaho. Ntabwo ari ukujya kurara mu tubyiniro, erega n'abararamo bibarimo n'ibibareba, ariko wowe wahawe umurimo wo gukorera Imana, yikorere. Yikorere, va mu byo urimo, va mu bidafite umumaro, va mu bidafite umumaro. Haleluya. Iyo ngeze hano nibuka igitabo cy'Imigani igice cyaho cya 7, haravuga ngo nuko nitegereza mu basore no mu bakobwa, ngo mbona umusore udafite ubwenge, mbona umuntu udafite ubwenge, ngo yerekeza mu nzira y'irimbukiro, yerekeza mu nzira y'amaraya, ngo aho maraya zikunda gutegera. Aho ngaho ngo ndimo ndunguruka mu idirishya ryanjye, ngo nuko mbona uwo musore, ngo mbona uwo muntu utagira ubwenge. Mwaretse tukiga kugira ubwenge basore, mwaretse tukiga kugira ubwenge bene data, mwaretse tukava mu bidafite umumaro. Igihe cyawe uta mu magambo ntacyo cyakumarira.
ahubwo ayo magambo urimo kuvuga utekereza business. Urubyiruko rw'ubu ngubu muri gutekereza ngo ba diaspora, ngo cyakoze ngo mbonye ubu diaspora yamvanamo, yakuvanamo gute? Kuri inyanda wakoze, wavuye muri ibyo bidafite umumaro. Wasenze Imana ikaza mu byawe ikabyigaraguramo ikabibamo. Bene data, gukoresha igihe cyacu neza birasaba kugira ngo tubashe kwemerera umwuka wera abe muri twebwe, imbaraga z'Imana zibe muri twebwe, kugira ngo tubashe kunesha isi ndetse n'ibiyiriho. Haleluya, haleluya. Basore bene data, babyeyi muri hano, nimureke dukoresha igihe cyacu neza. Ejo tutazavuga ngo ntabwo tunezejwe nabyo. Ubwo tuzaba tutabasha kugenda imisozi ngo tuzamuke tujya mu nzu y'Imana gusenga, ubwo ibyo byose muzarebe abakecuru batakibasha kujya gusenga n'abasaza, ibyabo byararangiye, biyicarira mu rugo bakituriza, nta kindi bagitekereza. Ariko ubu ngubu wowe ufite imbaraga, ufite ububasha ndetse ufite n'ubushake bwo gukorera Imana. Niba muhimba indirimbo, nimuzihimbe munezerewe. Niba muvuga ijambo ry'Imana, nimurivuge mubishaka. Haleluya, haleluya. Abantu b'iki gihe tubuze umwuka wera, tubuze umwuka wera wo kutuyobora, tubuze umwuka wera wo kugendana natwe, tubuze umwuka wera wo gukorana natwe, kuko ntabwo tumuha umwanya mu mitima yacu. Turimo turahe icyuho Satani ikaza ikaduca muri humye, ikadutwara ibyacu. Reba ibyo Uwiteka yakugabiye, reba amasezerano yose ufite, urebe impamvu atari gusohora. Ese ntabwo ari we waba ubifitemo uruhare? Ntabwo ari we waba ubifitemo uruhare? Ni iki twakora uretse kwiga gukoresha iminsi yacu neza? Ngo nuko Yesu ngo aragaruka bwa kabiri, ngo asanga bongeye basinziriye, ngo arabitegereza, ngo arababwira ngo ntabwo nta nubwo mushoboye kwihanganaho gatoya. Rubyiruko, mwaretse tukihanganaho gatoya ko ibyacu bigiye gusohora. Mwaretse tukihanganaho gatoya ko Uwiteka agiye kudutabara. Mwaretse tukihanganaho gatoya ko kunesha kugaragaye. Mwaretse tukihanganaho gatoya ko tugiye kubona Imana. Reka mbabwire, mureke ibiremereye mu mitwe yanyu. Ngo bariya bigishwa amaso yabo yararemereye, natwe ibibazo biraturemereye, ubushomeri buraturemereye, kubura inshuti, abafiyanse biraturemereye. Urimo urireba ukabona iminsi yagucitse. Reka mbabwire, igihe cy'Imana ni igihe cy'Imana, n'igihe cy'abantu ni icy'abantu. Icy'abantu bashyizeho kijya kirangira. Ibyiringiro arimo avuga ngo igihe cy'Imana, arimo kuvuga ngo manda y'Imana n'ibyiringiro ni papa. Yarimo avuga ngo igihe cy'Imana ntabwo kijya kirangira, ngo ntabwo kigira manda ngo kirangire. Reka mbabwire, manda y'Imana ntabwo igirangira. Bitirinde igihe cyose bizasohorera bizaza ari originali. Uzareba abakobwa bijyanye bafite agahinda, uzareba abasore bahubutse bafite agahinda, uzareba abantu bishakiye amayira yarasibamye. Ariko iyo uri mu Uwiteka, ukaba mu mwuka w'Imana, Uwiteka aba mu byawe ndetse agakora byose ku murongo. Abantu ntacyo baba bavuze ku buzima bwawe, kuko abantu ni abantu, Imana ni Imana. Mubyumve neza, abantu ni abantu, nta kintu bashobora guhindura ku mugambi w'Imana, nta n'icyo bakora ngo bahagarike umugambi w'Imana, cyakoze bashobora kuyifasha kuwusohoza.
abantu bafashe Imana bafashe Imana kugira ngo umugambi wihute, kugira ngo umugambi ubacemo, kuko Imana ntabwo ibimanura hari ibinyuza mu bantu ariko bazima. Haleluya, haleluya. Hindukira mugenzi wawe umubwira ngo gumamo neza gusa, bikore ngo gumamo neza gusa, urebe igitangaza cy'Imana. Hari icyo Imana igiye kugukorera, hari ubutabazi Imana imanuye, hari imbaraga z'Imana zimanutse, hari ibisubizo bimanutse, hari akazi kamanutse, hari ibisubizo bimanutse ku buzima bwawe. Reka nkubwire, Imana igiye kwiyerekana kubera ko uyu munsi wawuhaye Imana. Imana igiye kwiyerekana kubera ko hari icyo wigomwe. Imana ibagirire neza, si ukubabeshya. Imana igiye kwiyerekana, kandi Imana igiye gukoza isoni ndyarya ziza zikiyoberanya muri mwe zikavuga ngo twebwe dushoboye ibi. Imana igiye kwerekana wowe, Imana igiye kukuzamura, Imana igiye kuguha imbaraga, Imana igiye kuguha amavuta, Imana igiye kuguha igisubizo cy'ibibazo wari ufite. Reka mbabwire, Imana igiye kubirangiza, Imana igiye kubirangiza, kuko Yesu nubwo yasenze ntabwo byavanyeho umubabaro yagombaga kunyuramo. Haleluya, ntabwo byavanyeho umubabaro yagombaga kunyuramo. Ndibuka Petero amubwira ati databuja, ati niba byaba mu rupfu twajyanamo. Arangije aramuhindukira aramubwira ngo mva inyuma Satani, mujye muvana amajwi ya Satani inyuma yanyu, mujye muyirukana. Ayo ngayo abashuka atuma umugambi w'Imana udasora ku buzima bwanyu. Hari abantu bikize ba Petero muri iki gihe. Amina. Hari abantu bikize ba Petero. Buriga se bizakumarira iki? Iwanyu hari icyo mwagezeho bangahe bizize? Jumubwira uti mva inyuma Satani. Haleluya, haleluya. Umuntu nugejeje wajya gucuruza agatangira kukubwira ngo ntabwo uzabishobora, ngo njyewe ngo narahombye, niwe nyine tumureka hombe. Ajya umubwira uti mva inyuma Satani, njye nzacuruza kandi bizakora. Iwanyu ngo ni bande bashatse, ngo ese ni bangahe bakoze ubukwe? Jumubwira uti abo ni bo, ubu njye ni njyewe Kristo uri muri njyewe. Amina, amina. Tugiye kubona Imana mu buzima bwacu. Turasabwa kwirukana Satani turi gusa. Satani tuzamwirukana gute? Satani no kumwirukana, reka mbabwire, Satani uramwiyama, Satani uramwiyama. Mwibuke yuko na Yesu yavuze ngo mva inyuma Satani, muri bihanagena ngo muri abaso Satani, kuko nyine mukora ibijyanye na Satani. Haleluya. Reka mbabwize ukuri, mujye mwiyama Satani, ntimukajye mumutinya. Satani n'ibyo byose mujye mumubwira muti mva inyuma Satani. Satani uzaguca intege ngo uzagera kuki? Ngo nta kazi uzabona? Reka nkubwire, iyo myuka igomba kurangira. Icyo usabwa ni kimwe gusa, ni ukwishimira ubusore bwawe, kuko iminsi mibi niza uzavuga uti sinejejwe nabyo. Haleluya, haleluya, haleluya. Mureke twishimire ubusore bwacu, dukora ibyiza, tuyoborwa n'Umwuka Wera, tugendera mu ijambo ry'Imana, ndetse twubaha n'abadukuriye. Ariko ufite Satani wakwiboheyeho, ubona akubwira ngo biriya ntibizashoboka, ukubuza ibyishimo by'ubusore bwawe, ukubuza ibyishimo by'ubuzima bwawe. Uyu munsi tugiye kumwirukana, tumubwire ngo tuve inyuma Satani.
Haleluya, haleluya. Satani afite amajwi menshi cyane kandi nawe urayafite. Reba amajwi akuriho ngo ntibizashoboka, reba amajwi akuriho ngo ntibizakunda. Ndashaka ko tuyirukana mu izina rya Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndagira ngo muhaguruke ku maguru yanyu abiri, twirukane Satani ku buzima bwacu, twirukane Satani ku buzima bwacu. Ya yindi yatwizingiyeho, ya yindi twirukaho, ya yindi tubuza amahoro. Twibwire ngo tuve inyuma Satani, dufite umugabo twegamiye, kuko tumwegamiye turi amahoro. Indirimbo y'108 ngo nge ndi umukristo, ngo nzahora ndiwe, ngo mu bintu byose ngo ngeze ko gupfa. Haleluya, haleluya. Amina. Ngo nuko ngo umugabo ngo nta rwandiko ngo agenda arufite, ntarwo afite, ngo ageze imbere bamubaza urwandiko rw'inzira, ngo arebye ngo asanga ntarwo afite. Ese wowe ufite urwandiko? Ufite urwandiko? Ubu Yesu aje yakujyana. Tekereza, musore, nkumi, mubyeyi, buri wese uri hano yitekerezeho, arebe ngo ese urwandiko ndarufite cyangwa Satani yararunyaze. Mana nziza, Mana y'urukundo, se umwami wacu Yesu Kristo, muri aka kanya Mana turashaka guca imigozi y'amajwi ya Satani. Turashaka kwirukana abazimu batuza kugukorera. Turashaka kwirukana imbaraga z'umubi zitwizingiraho, abadayimoni batuza kugukorera, abadayimoni batuza kukuvugira. Mu izina rya Yesu Kristo, mu izina rya Yesu Kristo, nahagarika abazimu n'abadayimoni, abarozi n'abacwezi ku buzima bwacu, kugira ngo izina ryawe rihabwe icyubahiro. Mana turagushimye ko uyiciye iyo migozi tuvuyeho, imigozi yo kuzingama, imigozi y'ubushomeri, imigozi yo kubura akazi, imigozi yo kubura icyo dukora, imigozi yo gucuruza ntibigende, imigozi yo gusenga twumva ntitwitabwa. Mu izina rya Yesu. Urakoze kuko uri Imana nziza, urakoze kuko uri umubyeyi wacu. Tugukomeye amashyi kuko uri hafi mu izina rya Yesu. Amen.